uyu munsi gusanga umuntu ari gufata ikibwiriza nk'uko ndi kubwiriza kandi ari umusambanyi, kuko noneho Satani nawe yamwereka ko ari umuntu uzi kubivuga neza, nawe akagendera muri icyo kigare. Kabwenge ni bwiza kubugira, n'ubutunzi ni bwiza kubutunga, ariko ibintu byose watunga utubaha Uwiteka bizayoyoka nk'umuyaga, bizali mujya gukora ibyaha. Banzi rero wowe wamenye Imana ukabivamo, ubu uri gushimishwa nuko Imana yagutabaye wari inzahare, yaguha amafaranga ahubwo akaguhereza imbaraga zo kujya gukora ibyaha by'ubusambanyi n'ibyo kunywa amayoga, kandi wari kwera imbuto mu gihe cyacyo yavugaga. Kuko ubundi mukristo ntagiye biratera imbuto atagomba adasabwa kwera imbuto, ahubwo kuzera mu gihe cyacyo yavugaga ni ugukiranuka aho utakagombye gukiranuka. Abe mu ruhande rw'abantu barwanya Imana, mu bantu baba mu ruhande rw'abantu barwanya barwanya Imana, abo ni abakobanyi barwanya umuntu wese urwanya ijambo ry'Imana. Ntukicarane nawe, tuve mu kigare dukorera Imana. Imana yacu irafuha. Abantu barashaka ko Imana ibagirira neza, ariko ntibakore igituma ibagirira neza. Urashaka Imana ikugirira neza, ariko ugashaka no kuvuma mu nzira z'abanyabyaha, ugashaka kwicarana n'abakobanyi. Ese umugabo wawe cyangwa umugore wawe wakennye yari afite ubushobozi, uyu munsi ukaba uri gushukwa n'abandi bagabo, ukajya hanze ukajya kumuca inyuma, uyu munsi uri kumva nta rubanza ufite. Bibiliya iravuga ngo uwo muntu ntiyicarane n'abakobanyi. Reka dusenge kugira ngo Imana abe ari umuyobozi w'iki kiganiro tugiye kugira cy'ijambo ry'Imana. Uri Imana yacu, ufite imbaraga, ufite ubutware, ufite ubushobozi, witwa ntihemuka, uri umwami w'amahoro. Turagushimiye ko ari wowe wemeye ko tuza kwishaka Imana kuvuga ubwami bwawe. Reka ijambo tugiye kuvuga rigira umumaro wo gukiza no kuvana abantu mu byaha no kubakiza ingorane n'amakuba baba bahura nayo, ni mu izina rya Yesu, amen. Urakoze cyane mukozi w'Imana, urakoze cyane kutwakira. Turagira ngo tuganire ku ijambo uyu munsi rifite umutwe uvuga ngo gusenga cyangwa se gukora nabi. Reka bimeze neza, wenda icyo nshaka kuvuga ngo gukora umurimo w'Imana uwukoranye ibyaha bitera umwaka. Yego, gukora umurimo w'Imana ukawukorana ibyaha bitera umwaka. Reka tufate Bibiliya dusome ijambo riri muri Zaburi, ni igice cya mbere n'umurongo wa mbere turageza ku murongo wa 3. Hari ijambo rivuze ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Amen. Iri jambo naje kugira ngo mbatangarize abantu bari kujya bitiranya amahirwe. Umuntu arahura na mugenzi we yubatse etaje cyangwa ari mu modoka nziza, akavuga ngo dore umuntu wahiriwe. Ni koko mu ruhande rumwe bamwita umunyamahirwe, ariko si we Bibiliya ibona nk'umunyamahirwe cyangwa ijambo ry'Imana ribona nk'umunyamahirwe. Ndagira ngo bitangarize umuntu wese umwumva ko amahirwe ya mbere ari ukumenya Imana. Ijambo riratubwiye ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha. Uyu muntu uhiriwe ni umuntu wamenye neza, Imana ishimwe, kwitondera amategeko y'Uwiteka. Ntabwo umuntu uhiriwe, Bibiliya itubwiye, ntabwo ari umuntu ufite etaje, no. Ntabwo ari umuntu ufite imodoka nziza, hoya. Ntabwo ari umuntu ufite wenda abana benshi, n'ubwo byose ndi kubivuga mu nyumve neza. Ni byiza kubigira, ndetse nanakubwira ngo utanaharaniye kubigira waba ufite ikibazo, ariko ubishake ubanze mbere yo kubihitunga no kubigira, ubanze ushake ubwami bw'Imana. Kuko muri Kristo niho honyine hari imbaraga y'amahirwe, kuko ushobora kugira ibyo udafite Kristo n'ibindi bikaba impfabusa. Kuko nyuma y'ubu buzima tubamo, nje gutangariza abantu kuri Shaka Imana TV yuko nyuma y'ubu buzima turimo bwo kurongora, gushaka, kubyara, kubaka ya mazu navugaga, hari ubundi buzima, kandi ubwo buzima ni ubw'iteka ryose. Kuko Bibiliya iravuga ngo
uwo muntu icyo azakora cyose Imana ishimwe kizamubera cyiza. Ariko niba afite Kristo nyine yibonye amafaranga yuri umugabo, reka dore ku bagabo yumva ko gusohokana umwana w'abandi bajya za Rubavu na hehe ari byo bintu biri girifu. Ariko umugore nawe yahura n'umugabo wabafashe akamubwira ati uzaze bugure inkoko, kiyumve ko agiye kumusenyera urugo. Kubera iki? Kubyumva biramworohera kuko ntaramenya amahirwe ari muri Kristo, ntaramenya ko umuntu uhiriwe atari ufite ibyo bintu, ahubwo umuntu uhiriwe ari umuntu ufite Kristo n'umwami n'umukiza w'Imana ishimwe. Noneho niyo mpamvu biriya ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, Imana ishimwe, ntiyicarane n'abakobanyi. Reka nsobanure iki kintu, kwicarana n'umukobanyi. Ushobora kuvuga ati se uyu muntu ashatse kuvuga ko azajya agera ahantu umuntu yabonaho nk'aho uri nk'ingeso mbi ntanamwege, yasanga yicaye ahantu hagatahaguruka. No, gusa icyo Bibiliya yashaka kuvuga, urashaka kukubwira ngo ntukagirane nabo inama, ntimukagirane nabo ibintu by'ayo magambo apfuye. Nusanga ahantu bari kuvuga undi, wowe kuko uri umukirisitu ntukamufashe kuvuga. Nusanga ahantu umuntu arimo akora ibinyuranye n'ijambo ry'Imana, wowe ntukabikore, kuko Bibiliya iravuga ngo uwo muntu icyo azakora cyose Imana ishimwe kizamubera cyiza. Bibiliya irakomeje yambwira ngo kandi uyu muntu kandi amategeko y'Uwiteka niyo yibwira ku mabara nijoro. Uyu munsi abantu bafite amategeko bari kugenderaho. Hari n'usigaye ati yaboneka avayo nukabya kujya mu byaha, barashaka ko ibyo byari ibya kera. Ijambo ryose ryavuga Kristo ko yari ari kera, n'uyu munsi ni kwari. Niba yarakubuzaga gusambana, nta Mana uyu munsi ntabwo bikubwira ko uzasambana. Niba ijambo ry'Imana rikubuza kuzambana, ntabwo uyu munsi kuko muri Bibiliya ijambo ry'Imana zavuga ngo sambana. Niba ijambo ry'Imana rikubwira ngo ndimukabesherane, ntabwo uyu munsi ijambo ry'Imana kubera ko turi muri Bibiliya bikubwira ngo nibeshye mugenzi wawe. Noneho uyu munsi abantu bamaze no kubigira nk'ibintu nyine bakora uko bashaka. Uyu munsi umuntu ari gutinya gufata mikorofone akaririmba muri rya jwi ryiza Imana yamuhaye, kandi ari umuntu w'inzoga. Uyu munsi gusanga umuntu ari gufata ikibwiriza nk'uko ndi kubwiriza, kandi ari umusambanyi. Kuko noneho Satani nawe yamwereka ko ari umuntu uzi kubivuga neza, nawe akagendera muri icyo kigare, kandi ntame n'agakiza ntaho bihuriye. Niyo mpamvu biravuga ngo udakurikiza imigambi yawe. Birashoboka ko ushobora kubwiriza neza nk'uko ndi kubwiriza, birashoboka ko ushobora kuba uri umuntu uririmba wantena neza, ariko ukurikiza imigambi yawe, mbese umuntu akureba akabona ntaho wavuye nta naho wagiye. Ariko nje gutangariza abantu bishaka Imana ati Imana ishimwe bave mu buyobe bakurikire Kristo, kuko umuntu ibi tukurikira, ibi turimo, iki kigare turimo kizarangira, ariko Kristo ntazarangira. Biratangaje kubona abantu noneho kubwiyo mpamvu abantu banabona iyo babonye umuntu ahanuye bagira ngo ni mu mutima n'ubuhanuzi burimo. No, umuntu ashobora guhanura akurikiza iyi migambi y'ababi. Umuntu ashobora kubwiriza neza akurikiza imigambi y'abicarana n'abakobanyi. Mu banywi b'inzoga uyu munsi dufite abaririmbyi bari kunywa inzoga, wamubona yantona ukagira ngo ni wo Kristo. Uyu muntu aracyari mu nzira z'ababi. Noneho niyo mpamvu umugaragu w'Imana yewe muri 28 yavuze ijambo rikomeye ku bice 28 mu 28 yavuze ngo maze bwira umuntu uti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka Imana ishimwe. Nje kugutangariza kwishaka Imana ati ubwenge ni bwiza kubugira, n'ubutunzi ni bwiza kubutunga, ariko ibintu byose watunga utubaha Uwiteka bizayoyoka nk'umuyaga, bizaribwa n'abatarabirushije. Nitunge Kristo kuko niwe wagukiza. Reka ndahurije, hari igihe umuntu arwara uburwayi bukomeye cyangwa ibindi bibazo bikomeye, n'abaganga bize n'abanyabwenge n'umuntu cyangwa ugahura n'ikigeragezo gikomeye ukabura uwagufasha, ariko Kristo we ntabwo y'umusanze uko waba uri kose aragufasha. Rero kuvuga ngo aho imbaraga z'abantu zirangirira, Kristo we niho zitangirira. Rero kuvuga ngo wowe uri mu byaha wisumbuye umugabo, nk'uko Bibiliya itubwiye wisunge Kristo, kuko Kristo niwe banze byo kwizerwa. Imana ishimwe, kuko niwe dukeneye mu buzima bwacu. None Bibiliya yavuze ngo uyu muntu yavuze ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira ku manywa na nijoro. Bazi rero ku manywa na nijoro ntukwishimira no gutembera n'umwana w'abandi, mujya ku mazi n'ahandi, mujya gukora ibyaha. Bazi rero wowe wamenye Imana ukabivamo, ubu uri gushimishwa nuko Imana yagutabaye wari inzahare, yaguha amafaranga ahubwo akaguhereza imbaraga zo kujya gukora ibyaha by'ubusambanyi n'ibyo kunywa amayoga, kandi wari wasinye kutazanywa inzoga.
ngo uyu munsi aya mahirwe Imana yaguhaye yo kwakira ubutunzi wari umukene, ubuzima Imana yahinduye warasabye iruhinduwe, uyu munsi sibwo buri kugushuka ukajya gusambana, bigatuma uca umugabo inyuma, bigatuma uca umugore wawe inyuma, kandi mwarashakanye mukanahura mukuvuga ngo mu bibi no mu byiza. Ese wowe umugabo wawe cyangwa umugore wawe wakennye wari yaramfite ubushobozi, uyu munsi ukaba uri gushukwa n'abandi bagabo, ukajya hanze ukajya kumuca inyuma, uyu munsi uri kumva nta rubanza ufite. Bibiri bavuga niyo mpamvu bavuga ngo uwo muntu ntiyicarane n'abakobanyi. Nta kundi nyine kwicarana n'umukobanyi ni ukuba yari umukirisitu wahura n'ikigeragezo, umuntu urugero nanjye uwo mugabo runaka utari we yaguhamagara kuko mufite ikigeragezo cy'ubukene mwari mwabyaga neza ukabushonje, mukajya kwicarana uriya ngo uzaze ngo yigurire isi, umugabo wenda gusohokana kugura ifi gute? Ese wa mugabo wa mugore wowe usohokana n'umugabo wundi kujya kurya ifi utari umugabo wawe gute kandi ni umukirisitu? Tugarukira Bibiliya yakomeje iravuga ngo hahirwa ubudakurikiza imigambi yawe. Uzi ko udakurikije imigambi yawe n'igihugu kibyungukiramo, ntiwagambanira igihugu, ntiwagambanira mwene se. Udakurikije imigambi y'abari, abana bawe bagira amahirwe, kuko niba uri umujura wakurikije umuntu yari umujura akabisha utayawe ugakurikiza iyo migambi ye y'ubujura, nugenda uzafunga abana basonze batari gusasoza, nawe ubwawe uzaba uri muri gereza. Bivuze ngo ntidukurikize imigambi yawe, kutabikora ubwabyo ni ukwihesha amahoro. Bibiliya yakomeje irambwira ngo ntiyicarane n'abakobanyi. Biratangaje kuba wicarana n'abanegurana kandi uri umukirisitu, ntabwo ari byo, tuve mu buyobe. Biratangaje kuba nicarana n'abanywa inzoga ndi kuzinywa kandi ngo ndi umukirisitu nakagombye kuberera imbuto. Biratangaje kuba muze kunyumva neza, waza kumbaza ngo none ko dukorana n'umuntu akaba n'inzoga ari umusambanyi, ntituzavugane mwese. Icyo nashatse kuvuga, ahubwo ntugakore ingeso mbi za gipagani akora, kubera ko Bibiliya y'Amerika manuke gato yumva ukuntu yavuze kuri uyu murongo wa 3, uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi y'umugezi. Icyo nshaka kuvuga hano, cyera imbuto mu gihe cyacyo. Reka tuvuge kuri iri jambo, kwera imbuto mu gihe cyacyo. Ni ukuvuga ngo ni ryari umuntu yera imbuto mu gihe cyacyo? Ni igihe ni igikampani runaka cyangwa se ni ku rusengero rwawe usengeraho, kwera imbuto mu gihe cyacyo biba yavugaga. Kuko ubundi umukristo nta gihe atera imbuto adasabwa kwera imbuto, ahubwo kuzera mu gihe cyacyo biba yavugaga ni ugukiranuka aho utakagombye gukiranuka. Ndagasubiramo aka kantu, kwera imbuto mu gihe cyacyo ni ukwera imbuto cyangwa ni gukiranuka aho utakagombye gukiranuka. Bari baguhaye kuba umuyobozi urimo wenda umwami urimo ruswa, umuntu azanye ruswa kugira ngo umurengere, kuko uri umukristo wamenye Kristo, uramubwira ngo nta mukristo urya ruswa, aho weza imbuto mu gihe kitari cyacyo. Noneho urundi rugero, wari umukobwa urangije kwiga amashuri yawe runaka, ugeze mu kazi usanze kugira ngo kicaremo gahabwa, ni uko utanga ruswa yishimisha mubiri. None kugira ngo Bibiliya wera imbuto mu gihe cyacyo, Bibiliya yavugaga nuguhakanira uwo muntu wari kugira ngo muryamane kugira ngo akazi, wowe ukamuhakana ukamubwira ngo namenye umwami w'abami, njyewe ndi umukristo, ukamuhamiriza, icyo gihe cyeza imbuto mu gihe cyacyo. Nicyo Bibiliya ivuga. Rero niyo mpamvu ngo cyera imbuto zacyo igihe cyacyo. Umva ko kantu aka kantu umukozi w'Imana narindi ku ruhande muteze amatwi, ariko hari akantu kamfashijemo utuntu tubiri. Ijambo bita kuticarana n'abakobanyi, iri jambo bita kuticarana n'abakobanyi hari ukuntu abantu bashaka kubyumva. Ntukabe mu ruhande rw'abantu barwanya Imana, mu bantu baba mu ruhande rw'abantu barwanya ijambo, barwanya Imana, abo ni abakobanyi. Umuntu wese urwanya ijambo ry'Imana ntukicarane nawe. Noneho irindi jambo rya kabiri uvuzeho riramfasha cyane, ni iri jambo rivuze ngo igihe cyo kwera imbuto mu gihe cyacyo. Icyo giti kiza igihe cyo kwera imbuto mu gihe cyacyo.
uvuga ngo muri ba bakobanyi igihe uri kumwe nabo niyo waba unyuze aho bari era imbuto muri bo rero kubona wifatanyije nabo bari yera imbuto muri icyo gihe icyo nicyo gihe cyo kwera imbuto habwa umugisha. Imana ishimwe, urakoze cyane kunyunganira. Ni ukuvuga ngo rero iri nyama ngo cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo. Ni ukuvuga ngo niho kugenda umuntu wowe ukagenda ukagera ahantu wari ufite ubukene, mugenzi wawe wataye ibihumbi by'amakumyabiri cyangwa ijana cyangwa miliyoni, ni wowe mwegeranye ukera imbuto zacyo mu gihe cyacyo. Ni ukuvuga ngo ugahita uvuga ati muvandi utaye amafaranga yawe, weza imbuto mu gihe zacyo mu gihe cyacyo. Siba n'ibyo ukaba uri umugore, umugabo akaguhamagara ati wazaje ngakugurira akantu cyangwa guha imodoka cyangwa guha igishoro cy'ubuzima, kuko yabonye ko ukene mu gihe cyo gukena, noneho kumutsindisha imbaraga zo kwera cya giti cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo. Igihe cyacyo ni ryari? Ni igihe umuntu aguhamagara gutera mu byaha, wakurikiye kuri kote y'ubuzi murimo ukamubwira ngo sinakora icyaha. Mu yandi magambo aho abandi bananiriwe, aho bananiriwe baguye, wowe herera imbuto gihe kugira ngo unyine uyiramya bafatirwe. Aha abantu basigaye, reka tubwire abantu ko Imana kubwira umuntu ngo urakijijwe utarahura n'igituma agakiza biroroshye. Yes, kubwira umuntu ngo ntiwakora icyaha utarahura n'igituma kutakora icyaha biroroshye. Ubu dufite abantu batega umugore bagashira, bari n'abahanuzi cyangwa abavuga ubu baguteza amafaranga bitewe n'iraba abantu bafite, watambuka aho bagutegeye ku mafaranga. Niyo ukwiriye kwerera imbuto nyine mu gihe cyacyo. Uranyuma dutangariza abantu kuri Shaka Imana TV, tuve mu kigare dukorera Imana. Imana yacu irafuha. Abantu barashaka ko Imana ibagirira neza ariko ntibakore igituma ibagirira neza. Urashaka Imana ikugirira neza ariko ugashaka no kuvuma mu nzira z'abanyabyaha, ugashaka kwicarana n'abakobanyi. Va mu kigare banze umenye ngo uwo nakurikiye ntabangikanye. Niyo mpamvu rero nahise nirambwira ngo nazibwira umuntu uti dore kubaha Uwiteka Imana ishimwe nibwo bwenge. Ubwenge Bibiliya ntabwo yari ibitesheje agaciro, ariko yagaragaje ubwenge nyakuri abantu bakwiriye. Kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Bishatse kuvuga ngo ubwenge bwose butarimo kubaha Imana ni zero. Ni ukuvuga ngo rero umuntu wese wubaha Imana urwego waba uriho rwose n'ubwenge waba ufite bwose, niba bitarimo kubaha Imana ubwenge bwawe ni urupfu. Ubwenge nyakuri Imana yavuzeho, uyu mwanditsi w'igitabo cya Yobu yaravuze ngo none dore kubaha Imana nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Bivuze ngo umuntu utaramenya kuva mu byaha, gutandukanya ibyaha no kuba mu buzima bwubaha Imana, mbese ni umupfu. Bibiliya ikivuga n'uwo muntu we wamaze kumenya ko kubana n'Imana no kuva mu byaha, bivuga ngo icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Reka duhereze abantu umurongo usoza, abashaka kugirirwa neza n'Imana, abashaka kugendererwa n'Imana, abashaka kuba n'Imana, abashaka imigisha yo mu gakiza, bave mu byaha bakurikire Kristo. Bibiliya Satani muri iki gihe ari guteza abantu ubwoba, akanabereka ko nta kintu Imana yakoze kubera ibigeragezo by'ubuzima bitandukanye biriho. Ariko Bibiliya umuririmbyi yaravuze ngo bariyo migisha nonaha Imana yakugabiye, uyirebe tusigemenwe, erega ni myinshi yo gutangaza. Kweki Shitani ndakwereka ko nta kimana yakoze, subiza amaso inyuma ubare imigisha y'ibyo Imana yakoze. Narizanye ijambo kuri Shaka Imana TV rero bibwira abantu ngo kugira ngo bahirwe n'ibyo basengera n'imigisha, bareke kuvanga, bahitemo bacuze umwami umwe.
abantu bari gushaka kuba mu nsengero babane mu byaha, abantu bari gushaka kuba muri korari banasambana, abantu bari gushaka kuba muri korari bananywa inzoga, abantu bari gushaka kuba muri ugasanga uwo wakagombye kuraho imbuto cya giti ugasanga ntazi afite, ni umuntu ubwiriza ariko ni umusambanyi, ni umuntu uhanura ariko ni umubeshyi, ni umuntu uhanura ariko ariganya iby'abandi, ni umuntu ubwiriza nk'uko uri kubwiriza ariko niwe muri karitsiye bavuga w'umujura, niwe musambanyi, niwe ukubita umugore cyangwa umugore wananiye umugabo. No, ni muze duse n'abakristo, muze nimba dushaka gukiranuka, niba dushaka imigisha y'Imana, muze duce bugufi twere imbuto mu gihe cyacu, kuko baravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi yawe. Tuwe wikurikiza imigambi y'abari, yoboka Kristo azakujyana mu bwami mu izina rya Yesu, amen. Uri Uwiteka Imana yacu, turagushimiye kuri ari wowe ufite urufunguzo rw'ibizaba. Twize ijambo rivuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, uwo yicarana n'abakobanyi.